yago yakoresheje ukuri kwinshi ararenze kandi hano mu bantu bacu nago bakunda ukuri nka kuriye ikintu nanzemo cyane n'ukuntu yavanze show business na politique ungu wundi ukuno bimeze bitaje mu politique bunini ko show business imera hari abantu batari babizi yego niko show business imera urumva show business ni kuri imera urumva tuyarebere ikindi kintu nabwira abantu batipe uburyo bari kubikora ntabari kuri ababikora rikirikirikirikirikiri uvuga ikintu kikarangira cyarangira nago uvuga umuntu ukamwesera ku kintu kimwe neje ukamwesera ku kintu neje ukamwesera kuri icyo kintu gutyo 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 rikirikirikiri kubwo nubuswa nubuswa kwitira ikinyoma kumbuga birangira igiye no kuvuga ngo ibyo bintu nubuswa urumva ibyo nubuswa urumva nubuswa wowe sura abandi cyangwa urebe amateleviziyo yahandi uryo besura ugiye kuma YouTube yahandi urebe ukuntu bakora urebe nk'umuntu yibasiriye umuntu arakwibasira ku kintu kimwe urumva yeje nabonye Kendrick Lamar ariko yibasira ntuze buriya mu type ni ari Drake ya Drake kino ahanini kino bapfa yuko Drake hari niba ari impeta Tupac yaguze urumva Kendrick Lamar aramwe yaseramwe ati ebana kuzageza igihe iyo meta uzayirekurira ukayizana nkayigura cyangwa ukayiwe undi muntu akayigura ariko nabo shaka ko uyitunga none aho byongeye gukomera naho Benz Tupac yagendagamo bayishyize ku isoko uriya mutipe nayo arayigura kugira ngo urumva bo bazi ko kuryoshya umukino urumva ariko ni ukuvuga ngo ibyamubwiye mbere ariko umwibasiraho ntabwo ari byagaruka ngo amubwire ibyo bintu biba by'amarozi kugira ngo hagire umuntu nabimenya ngiye nagiye kuri radio ndabivuga ndabisobanura mvuga n'abajyayo n'ababajyanayo y'ubwa mbere n'ubwanyu mubimbajije ariko sinshaka kugira ngo nzongere mbisubiremo urumva ejo ndirega na Bruce Melody numvise babimushinja yago yarabitseho bangiye ndavuga ngiye nabivuze mbere na mbere ku munsi wa mbere babimenye wabyumvise wa mbere na mbere nta muntu waruzi ibyo ari byo ngiye ndabibabwira ndabibasobanurira urumva maze kubibasobanura mbabwira ababijyana ababajyanayo n'abajyayo urumva umva naje ndababwira ati n'ubutaha nibiba bya nimukomeza kumubigira intambara nimuyigira intambara Yes, reka nyirire mbasuze rese mbifurize komeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakuna kandi dukunda n'inama mara mutujya mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi reka nsuze abantu bo mu Rwanda nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda nsuze n'abantu bari hakurya y'amari cyangwa se bari muri diaspora mbabwira ngo turakunda cyane kandi namwe tubahuza ku mutima umunsi ku munsi yitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya muhana ibiganiro bitandukanye tubageze hano ku Maisha Entertainment babwira ngo tubahaye ikaze mu biganiro byacu aka kanya turi kumwe na DJ Bob umwami w'imihanda umwami w'abastar afite byinshi asobanuye benshi muramuzi benshi mukunda kubona mwese mwaramwumvishe benshi mufite uburyo mumufata nge mufata nk'umuntu ukomeye cyane mu music industry yo mu Rwanda kandi ufite byinshi yakoreye abahanzi cyangwa se ufite itafari yashyira ko yashyize ku musinyi Rwanda je bo bumeze neza taho ndashima imana iyo mvuze ngo harya uri king of the street manager street manager iryo zina ari kundi ryavuye iryo zina izina ryavuye muri yakayakayo yakayakayo sina gese umva ari agasirenge kabanuzara kaba just family Just family kiri just family cye kibamo ba Kim Kizito. Kibamo ba atipe ba muri America ntibuka amazina yabo. Ba Croage. Croage asaba muri America.
courage ariko yageze muri Amerika eh yageze muri Amerika yageze kumva yuko yabanje kujya South Africa vayo baza kujya muri Amerika Jimmy Wayne nawe yarahageze Jimmy ni uri muri Amerika nawe undi muremure waje mu nyuma courage ari muri Afrika yepfo eh eh yashobaka yese kwira tsinira ryo ryagiye rihura n'abantu bare bariza mejo bakabona promi bagahita bazamuka abandi bakari bariza bagamo kubera inyungu azamo kubera kantu yego umeze neza sha ndaho ndashima imana tubyi iminsi tu uyu munsi nagusuye ndavuga ngo uyu munsi tugomba kugira ngo tuganire nk'umuntu uzi ibintu byinshi nk'umuntu ufite amateka yabitse atoroshye abantu benshi bajya bavuga umuntu bita DJ Bob kandi DJ Bob uriya naye akunda kwigaragaza cyane no kugira ngo ufatishe nabyo biba bigoye no kujya ngufatishe rega mani imihanda yaranduye ma ntabwo ujya wumva maneka biririmba se eh ase yandujwe n'iki eh yandujwe n'iki imihanda yandaje magafaranga ma rega twe twabibayemo n'amafaranga arazamo kandi urabizi amafaranga ya kubisa abantu barasize kurana ese ye ni bajya gahorimba ngo urukundo ngo rw'umugongo muziki narwo urukundo rw'umuziki rwo narwo ni inyongo tu rw'umuziki na rukundo rw'umuziki rwaru rwa kera twabikoze tubikunze nta nyungu dukeneyemo dushaka ko bigeraho bigera tubonye bimaze gufata turabibarekeraho gatoya ngo turebe tubona bari kubyangiza n'iki byose ariko nyine ukabura kubigenza nyine n'iki byose ntabwo uri kumva amasaga se hirya no hino DJ Boze kunyemera kugira ngo muri iki kiganiro tuze gusa wenda nk'abagaragaza ukuri kw'ibintu kwera ku uyu munsi niba mu bintu mwagiye muyishira mu myaka nibura irenga nk'umunari cyangwa icumi ugasanga mufite amateka y'ibintu mubitse byinshi ariko mukirinda kubishyiranze bitewe n'uko mudashaka kwangiza abarimo kwizamo uyu munsi mu muziki mudashaka kuba mwabangamira abari kukora uyu munsi ariko nshaka kugira ngo tuganirize uhereye igihe wagiriye muri industry ya music nyarwanda kugera uyu munsi ese byatangiye gute uyu munsi bibona gute nshaka kugira ngo ungereranyize umani ko arebyiri ibi bitangira byatangiye buri muntu wese ashaka kubizamo ubona adafite ahava nahajya ubona nta uhereye ku bakuru bose ngira ngo amafoto yabo ugiye yabona yego byatangiye mbese ubona ko nta gahunda bizagira ariko twe twarabibonaga n'iki kabona ko ari ibintu bizagira gute bizageraho bigera dushyizemo ingufu cyane cyane nkatwe twabikoraga cyane twa tubiri inyuma icyo gihe ukabona ko arantu bizagera ugafasha abantu hari igenge na managingaga nk'abanzi nk'abatandatu kandi nta numwe wumvikana n'undi batandatu ariko buri wese abizi ko buri umwe mufasha ariko nakaba yabura ikintu ambwira akavuga ati rero ntamureka n'ahandi hantu nabona najya hari n'ababishwaniragamo ukajya kunga n'ubundi bikarangira gutyo ya ariko uyu munsi wo biratandukanye cyane uyu munsi hagiye hazamo abantu benshi babifitemo inyungu birimo na bamwe mu bagiye babitangira nk'uko ngenda mbyumva bamwe bagiye baza bitangira urumva nabo babifitemo inyungu usanga bari gushwana n'abana b'ubu kumva nk'umunyamakuru ngo ntago ya promoting umuhanzi cyangwa ntashaka wenda afite ikinyamakuru cye runaka ibyo mvuga benshi barabizi bamaze n'igihe babyumva kumva ngo nundi nawe ni umunyamakuru ngo ariko ngo umwe ntashaka yuko ndajya kuri kiriya gitangazamakuru kubera imwe cyangwa indi ngo sinzi kubera nyine izo bifu zabo baba bafitanye z'ubu ngubu utamenya aho zituruka cyangwa utamenya niba ari utwo duceri two kuri YouTube baba barwanira ibyo ngibyo ntabwo byabagaho kiriya gihe ndahamya yuko kiriya gihe nari YouTube yabo njya babikiraga kandi buri muntu uko mubikiye amubikira neza nkurikije aho ngiye numvaga nshaka ko ibintu bijya nkanamugereza aho ashaka yuko ibintu bye mbigeze niba arazaga umbwira ati ndashaka kumva indirimbo yanjye mu minsi ibiri iri ku maradiyo yose ye narakubwira ati ngenda guha uyu munsi uyu munsi urajya kurangira indirimbo zawe umaze guhamagarwa n'abantu bakubwira ko bazumvise ahantu hose kubw'icyo ngiye nabaga nshaka iterambere ry'umuziki wacu kubera ko
tujya kubizamo twabijemo kubera imiziki yahandi yari yarafashe hano. Imiziki yandi yari yarafashe hano ifata hano twumva indirimbo z'Abagande, iz'Abarundi, iz'Abatanzania, iz'Abanyakenya. Izo ndirimbo zari zarafashe hano cyane, indirimbo z'Umunyamerika ziri hejuru cyane. Urumva? Aho turavuga tuti sasa ibi ntago byazakomeza kuko twaratemberaga. Natemberaga ngiye buriya nta gihugu cyano hafi ntagezemo nembera nkaya ndeba ukuntu byifashe nsura. Ariko nkasanga abandi barikunda, nkasanga mu gihugu ntago bashobora gukina izindi ndirimbo zandi batabanje ngo bakine ababo barambirwa. Ano nkaza nyine nahindutse numva kabisa bana ari ikindi kintu cyadanje ngomba gukora muri njyewe. Ya hari bwo najyaga kuri televiziyo ntangira ikiganiro, njya kuri radio ntangira ikiganiro, njya kuri website ntangira ikiganiro, no ku muhanda naharetse dari naho byaberaga cyane mu rwego rwo kugira ngo ibintu byacu bitumbagire bigeraho bigera. Kandi cyiza none ngiye nari muri centre, nari muri centre mvuga nti uza wese arangeraho. Ndinda nawo navaga wenda muri centre hihishe njya muri centre hano muri rompwe, niba urabona rompwe yacu hano kwa Avena. Hano naho buri umwe wese atungukira imodoka yose niyari yahagararaga, barabiza amataxi yose yahagararaga hari aho wavaga hose niyari yatungukiraga. Nono kandi ku muhanda ku buryo uva mu modoka uhita winjira mu nzu uhita umbona. Uca mu modoka uri kureba ukavuga ati reka ndiye ko ari mukabona ndimo agera imbere ukavamo ukaza ukandeya pa nta byandi byo kwisha urwo rwo kugira gute kugira ngo ibintu byacu bigeraho bigera. Bitandukanye n'uyu munsi ibintu byose biri kubera kuri social media. Yego, akazi kose kagiye kuri social media, promotion iri kuri social media, ngira ngo no ku maradiyo no ku mateleviziyo bisa nk'aho byagabanutse cyane. Umuntu asigaye akora indirimbo akayishyira ku nkuta nkoranyambaga ziwe mu rwego rwo kugira ngo zisakare. Yabaye no kuri televiziyo bazishaka, kuri radio bazishaka, akaba ariho bajya kuzikura bakagukina ukarinda umenyekana nta hantu na hamwe ugeze upfa kuba wakoze ibintu bizima gusa. Bitandukanye na kera ko baragukinaga akaba nabo bagukinnye kubera ko ufite amafaranga, kubera ko ufite amafaranga kera. Ariko ubu ngubu n'amafaranga urebye amafaranga arakora, ariko ntabwo bitandukanye n'ibya kera. Kera nta mafaranga yabaga ariho n'umuntu wagukinaga kumva umuntu araje arambwiye ati banciye bitanu banciye icumi. Bitandukanye n'ubu ngubu rero, icyo gihe yumvaga bitanu ari nka mirongo itanu, by'ubu ngubu icumi baguciye nk'ijana by'ubu. Bitandukanye n'ubu ngubu bwo kugira ngo ikintu cyose gikorwe nta mafaranga. Kugukorera inkuru abanyamakuru babijemo ubu ngubu bose nta mafaranga, ntabwo ushobora gupfa kugira ikintu na hamwe ushobora gupfa kugira nta n'ubunana nta gafaranga kubera ko byajemo amafaranga cyane. Igihe cyacu nta mafaranga yari arimo, bitandukanye n'iby'ubu byajemo amafaranga cyane. Reba hari amakompetisheni ubu ngubu, hari MTN iwacu na muzika yatanga amafaranga ngira ngo performance imwe ntabwo iri munsi ibihumbi bitanu by'idolari. Bazakora performance umunani, benshi baba barwanira kuhagera. Kurwanira kuhagera ni kwa kundi gukora ibintu musekurana mugira gute kugira ngo mugaragare, mutsikize bamwe asigaye mugaragare, ejo bundi bazabashyiremo hariya namwe mubone kuri ayo mafaranga. Ushobora kubikora utagiye kuri radio, utagiye kuri televiziyo, ugukeneye akakubona ahantu ku rukuta. Hari ikintu muri iminsi cyagaragaweho cyangwa se gisigaye kivugwaho n'abantu benshi bavuga yuko ngo ibi bintu by'amatsinda byaje mu Rwanda cyangwa se ibi bintu byitwa ngo ni amatimu, ngo ari mwe mwagiye mubitanya kuko ngo kera ngo umuntu yabaga afite abanyamakuru be akorana nabo agomba kurwanisha n'abandi banyamakuru kugira ngo bapromotinge wa muhanzi wabo bitewe n'amafaranga yabahaye. N'uyu munsi rero dusigaye tubona ngo ikitwa ngo niba ari ngo timu bi na timu bi, ugasanga hari abanyamakuru bagomba kurwanirira utarajya kure. Icyo gihe bitandukanye n'uyu munsi, ibintu bya timu bimenyekanye vuba cyane.
ibintu bya team byagiye bizanwa n'abantu bo hanze kumva ngo Diamond afite team nini mufasha undi ngo afite team kiragiye n'abanyamakuru benshi bari bahari yego abantu bari bahari hari ba murenzi bari ripark ba ba Paxsoni ba Manibu urumva hari abantu bo kuri Salus Relax bari barimo bari abantu ze ba ba Mike mubaba yingana harimo bandi nta banyamakuru benshi kigiye bari bahari cyane cyane abanyamakuru baje ubu ibintu bya team bitangiye kuza ubu nibwo bitangiye kuza kumva ngo umuntu afite team ye team runaka ngo team B A na team B B ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo bitangiye kuza cyagiye ntago byabagaho cyane yego ntago byabagaho kugira ngo ukore team n'amafaranga team nibyo wabonye ukabiha abantu cyagiye ntabyo wajyaga kuririmba akaguha 150 uri umuhanzi ukajya kuririmba ndibuka umuhanzi umwe ukomeye hano yigeze kujya kuririmba ahantu bamuha 100,000 tubona ni ibintu bikomeye cyane hari hejuru ari headings cyagiye wajyaga kuririmba akaguha 10,000 bakagutegera moto ugataha ukaza ukaririmba kandi ukagira aho nijoro nta n'ikintu utahanye urumva bije ubu ngo wajyaga kuririmba n'akamoto ako bano bahanzi bano bapeti baje bano ba Juno banoze ba bakenisoro bande bose bano bapeti bashyashye ubona bari gukora cyane ntabwo ushobora kumutumira mu gakonseri k'amafuta utamuhaye miliyoni izi ni ibyo bintu bizi oya nibyo ushobora kumuhamagara utamuhaye miliyoni icyo gihe se yabagaho ngo ufata miliyoni igeranye n'icyo gihe wenda cy'100,000 2011 2010 icyo gihe nta bya team ntabwo ibyo gihe byabaga bya team bije ubu ngubu nibwo haje amatimu arimo n'abarozi team hari team njya numva ngo ziya team ngo zifite n'umuganga ifite n'umushimike yego team ifite n'umushimike njya numva ibintu by'amarozi cyane urumva ubu bivuga ariko nakubona kera nabwo ngo abanzi benshi bajyaga bakunda kujya muri bya bintu nyine kugira ngo ari iby'ubu ni ibya kera ni ibya kera ariko ubu ngubu nibwo byakaze cyane nibwo benshi bagiye babisobanukirwa benshi bagiye bagenda babijyamo ntabwo uri kubyumva se ntabwo uri kumva mvuga ati njyewe ngo nakwepye amarozi y'abantu bashakaga kunyica akavuga ngo njyewe nakoze indirimbo mbere y'uko isohoka ngo ndabanza ndarwara ngo ndaremba ngo mperereje ngo nsanga ni amarozi ntabwo wabyumvanye yagose ibyo narabyumvishe naje kumenya n'amakuru yuko hari umuntu wigeze wumva bihakana se ajya hari akabihakana hari n'umukobwa naje kumenya yuko ngo ariwe ngo wamubwiye yuko ngo baraza kuza ku murongo umukobwa nawe twaraganiriye nawe yarabimbwiye arambwira ati byari byo koko atari ko nyuma yuko nanjye maze kubimubwira ati uyu munsi nanjye ndimo kwivuza bitewe n'amarozi iki nanjye bahise banyoherereza urumva nyine ni ibintu nyine ati sinshaka kuza no kuri kamera kubivugaho ati n'ubu n'uburwayi rwanjye ntabwo ndakira ni ibintu biba bihari nyine urumva nyine kandi iyo ibintu bihari nyine biba bihari nta hantu wabihungira sibye kubijya ku ruhande gato ukajya ubirebera nka kuriya nyine kuriya kwacu tu muri yandurirwamo n'ubundi muri yandurirwamo nyine telefone zaje zaragakemuye ufite akantu ukagira ikintu kagufasha tu uragenda ukajya ubisoma kuri telefone ukajya ubireba ukirinda kurayikinga cyangwa gukomentinga bigusangaho wibereye bisangaho wibereye umunsi ntabwo ngombwa kujya kubishakisha bigusangaho uri umva upfa kuba ufite interineti yawe dore ko interineti babyoroheje yego ebana bigusangaho uri ku masegonda ebana batinda kubishyiramo dore ko bihita binajya hejuru ye sinzi ukuntu n'ab'inkuta nkoranyambaga ni abahanga cyane bakora ku buryo akantu gashyashya gahita kajya hejuru uyu munsi hari saga isa nk'aho itoroshye aho umuhanzi witwa Yago cyangwa se Nyarwaya Inosa yaje gukora ibyo abandi bantu batakoze ndetse benshi bavuze yuko yakoresheje ukuri kwari gukenewe cyangwa se ukuri kwari kuba kwakoreshwa n'abandi bantu batari bake bitewe n'ibikomere yatewe n'ino showbiz yo mu Rwanda bitewe n'ishyari cyangwa se
akagambo yagiye gukorerwa nibitwa ngo bakora umwuga umwe kanyeka ko nawe waje kubimenya nyuma yuko amazi kuvuga yuko mu Rwanda arimo kumuhiga ndetse abasha no kumugira nabaza no kwambuka iri asagaya yago wayumvishe gute yasagaya yago nyine ni ibintu bimaze igihe ibintu bimaze igihe kinini ariko uko nabivuga yago yakoresheje ukuri kwinshi ararenze kandi hano mu bantu bacu nago bakunda ukuri nka kuriye barakuzira pe njye mbona abantu benshi cyane bavuga nawe yarabivuze ati nagiye mfasha abantu benshi cyane nagiye mfasha abahanzi mfasha ariko harabo njye nasoma hari nkako nabonye ka Damuru ngatambuka ari kuvuga ukuntu yamufashije bashuti be atamuzi tu yego yatazi nabantu bamubwiye ati wimufashije gusa ariko kwa ko yumvuba bari bwe ajya kumufasha hafa amufasha amafaranga ari enze ari hejuru ya miliyoni n'igice cyatanu kirenga wenda cy'idolari niko nabivuga ubwo ndavuga Damuru urumva n'umuntu ajya hari akivugira ati runaka yaramfashije urumva ubwo ngo hari abantu benshi batishimira ibintu nk'ibyo ngibyo byo kuba wafasha umuntu urumva kwa kwano ntago ari ibintu ntago ari umuco wo kuvuga ati runaka yaragufashije cyangwa abantu bamfashije nange reka mfashe umuntu gutya na gutya ibyo ni ibintu bihari kabisa ni ibintu bigaragara ariko gusa ya hari ibintu byinshi ya ikintu nanzemo cyane n'ukuntu yavanze showbiz na politiki ikuntu yavanze showbiz na politiki nagiye mbona abantu benshi babikomanda benshi bagiye babimunengera cyane n'undi mugore wa umugore ukora mu bintu bya politiki ibintu bya politiki ntibuka izina ryiwe niba ari Scott ibintu nk'ibyo nawe ari kubivugaho cyane avuga ati ibi n'ibi n'ibi ariko mu by'ukuri yagaragaje akarengane ke kandi koko nibyo yagaragaje akarengane ke voya iyo ukurikiye ukumva ibintu avuga nibyo ibyinshi nibyo ukurikije n'amakomenti abandi bantu baba bavuga ukurikije n'ibindi bintu ugenda ukumva handi urabizi YouTube ziravuga izindi zikavuga izindi zigasubiza izindi zikabeshya cyane izindi zikagira ukuri kwinshi none tujye twafashe ko YouTube buriya sitagira ukuri kubera ko akenshi ibintu mwa mwishakira n'ama views kandi ama views ntagakeneye abonwa ha kubera ukuri kuba kuriho urumva ariko ni ukuvuga ngo ibyasaga narayumvise numva ko imaze nigenge numva avuga ngo amaze hafi imyaka ine ngo atotezwa n'abantu bashaka kumuroga kumwica ne je nibyo ariko yabigumisha muri uwo murongo cy'byose kandi ahantu tutumvikana neza n'ahantu mu buryo byabayeho gutyo wenda sinzi niba wenda yarabijyanye muri leta mu babishinzwe ntibamutabare wenda niba ari bajya bavuga simbizi urumva ariko kubivanga n'amateka y'abanyarwanda bari ni ikintu cyihariye cyane ni ikintu nabonye ari n'abayobozi bamwe bagiye babivugaho ngo cira birarura ari abayobozi bamwe wenda nta menshoninga kuri izi akano kanya wenda nyishya ariko nagibira bihigira ngo nawe wabibona benshi bajya bibona yego ariko ni ukuvuga ngo hari ibintu uba ugomba kuvuga ukabwira abantu dore ko iyo uvuga ibintu nanone cyane cyane nk'ibyo ngibyo nanone ni ama views nanone akenshi uba ukeneye ariko sinumva cyangwa sinifuza yuko ushobora gutwika ukavanga na politiki no ushobora kubivugamo n'iki byose ibyo ariko noneho hari ahantu urwego uba utagomba kugeraho kugira ngo utajya kuvanga abantu hano hari abantu papa bafite imitima y'abantu yasataguritse imitima y'abantu benshi hano ndabizi ko ari ibisate ndabeshya yego imitima y'abantu benshi yaraturitse mbese
hari ikintu ushobora kuvuga ibana umuntu ukamusubiza inyuma ukaba mu rwazi yahamuka kandi none igihugu cyacu kano kandi kiri mu gusana imitima y'abanyarwanda ariko gusa ibindi byinshi hari byinshi yagiye avuga kabisa ibana nkumva ari abantu benshi ari kuvugira nkumva ari ibintu byinshi ari kuvuga abantu benshi batinya kuvuga urumva kurikiraho ngaho nkumva ari abantu benshi ari kuvuga abantu benshi batinya kuvuga aranavuga ati njyewe ngenda avuga aba CEO ako kano nakamushimiye ko kuvuga ati ngenda avuga aba CEO kandi kano namushimiye nakano avuga ngo ntago ntukana ntago ntukana kandi ukumva wenda havuga nkawe agashaka kumva kagiye kuzama ariko agahita avuga ngo abo bana mushukamuka gutya ibi n'ibi naho icyo namugayiye n'ibiriya bintu byo kuvanga na politike biriya byo ubundi showbiz ubundi ukuno bimeze bitaje mu politike ubundi niko showbiz imera hari abantu batari babizi yego niko showbiz imera urumva showbiz ni kuri imera urumva wenda nuko wenda twaye dufite n'ukuntu twinandi mateka y'igihugu cyacu twigenderaho dufite n'iki byose dufite n'uburyo abantu bakurikirana ibintu n'uburyo abantu ibintu byose akantu kose kaba gakurikirwa kaba gasuzumwa kaba kagera gate mundi igiye nk'hanze ukajya nk'i Bugande cyane cyane wenda anabonye showbiz ya iryoha cyane muri Tanzania yego iTanzania bagera showbiz iryoha cyane iryoha abantu ibana bashyushye imitwe muri Zambia bagira showbiz iryoha cyane urumva showbiz yacu nanone yacyari hasi showbiz yacu irimo ibintu bya yago yise ngo ibifi binini byandi bitanga ubutimu babudashaka ko hari ibika ko hari abantu bamwe bamenyekana urumva bamenye ibyo bakora urumva abantu usanga wenda hari cyo yabagejejeho barubatse amageto bafite amanuze ariko bataraciye mu nzira za bien buriya yagwa hari abantu hari ibintu byinshi yagiye avuga by'ukuri by'ukuri yagenda avuga ibintu byinshi by'ukuri ariko nyine twe ntabwo dukunda ukuri papa yego ukuri ahantu kugera hariho ibintu byinshi yagiye avuga ngo iby'ibintu yagiye akora afasha abantu yagiye afasha n'iki byose abantu ufasha hano akenshi nibo bakuraburiza abantu hari nk'abantu ngenzi nafashije cyane mbese natira muri top 5 yabo nafashije njyera imbere nkabona bafite iseseme nkamureba hari nk'uwo duherutse guhura mu minsi yashize ndipoera nawe ndi mu kazi abantu barambwiye agenda umusuhuze abantu ba mutipe n'iki byose navuga ati wapi yarakwangiye yanze kugusuhuza oya ntabwo yanze kunsuza arica ahantu gutya kumwe n'abantu bari kuganira ndangije nyuma njye ndagenda mucaho ndamusuhuza to n'iki byose bisanzwe nakamwenyu mu maso n'iki byose nayo nikomereza akazi kanjye tu ariko ukabona nk'umuntu afite isikibaza umuntu afite iseseme ajya yibuka nk'amadega tuba twarakoze kugira ngo agere ku ntebe y'aho yicaye kano kanya agera hari agere ku byo azi inzira twaciyemo ajya abyibuka koko yibaza nk'uwo muntu nkamureba abo ngabo rero nibo yagakirira hanze buriya dufite nk'abantu nka batatu bameze nka yago ariko batavanga ibintu na politiki umuziki na politiki ntabwo bigendana utazanakora titiri ukire mu bintu birivuga politiki nagusanga mu rugo tukaraburizanya urumva ntago nkunda politike ntago nyanga gute sinange nkunda ukuntu bayikina ariko ntago nyikunda na gato ntago ujye uyivangamo ntago bishoboka ntago uzambona ntago uzanyumva aho kugira ngo nyumve baranakujya kure nk'uko abandi nabo bose mbajya kure nk'inyavuga ati mukore ibyanyu tuzibuka yuko wenda ari cyo namumariye azabyibuke nge nzarwana kugira ngo mfashe umuryango wanjye n'iki byose abapeti banjye n'iki byose bababonye ntiwansuye bababonye mbonye ko ntacyo babaye n'iki byose nirwanire ku giti cyanjye kugira ngo ibintu bya politiki iyi showbiz yacu
ikeneye ukuri nka kuri akwayago abantu bavugisha ukuri rumba abantu bavuga ibintu akarengane kabandi bantu ariko nibaje kuvanga na politique bivanga na politique wibivanga rwose aho ngaho bawakisha sho bizira ryoha hano hari abantu bari gukora ibintu bitari serious kabisa bitari serious nge icyo nshimira bano bapitike nge nambwo bajya bamenyera ko yako barabizi bose banyumvise bakiri impinja benshi tujya duhura bakabimbwira ati niga primaire narakumvaga abantu ari kubatesa namenye yuko twakoraga kugira ngo bigere hano tugati nzabizamo urumva eh cyo gimba kunda ntago ngiye bajya bamenyera barabizi gye unamenyereye urumva eh ntago yebana ntago byakorohera tukwera ko nta sinzi ibyo ufite ubuzima bwa wubayemo ngiye mfite ubuzima bwanje mbayemo mana ashaka kugira ngo agire umuntu umvangira mfite ibintu bimbabaje urumva abanyeshuri ayo bagiye gutangira ibintu birakomeye cyane muri ino minsi bokuja kubivanga nibindi bintu ukajya kumvangira nibindi bintu none gabi gusubiza inyuma niyo mpamvu mubwira ngo iyi show busy yacu kendeye abantu bavuga ibintu bihari ibintu biri ko bavuga kuko babatamitse akagira ibintu asimbuka akaba tavuga ngo uriya mu CEO ikindi kintu bakeneye nanone bunanje nshatse kugira ngo abantu nibasira no kugenda nkashinga YouTube yanjye nta kintu bisaba nanjye nka kwibasira muve kuri ayo macano yanyu mujye no kuyandi mutange ibiganiro ntibabishaka mujye kuyandi mutange ibiganiro mubahe ibiganiro nkuko namwe babibaha umva bababaze musubize musubize ku byo muvugwaho showbiz muryoshye showbiz gusa politique mushyire ku Rwanda showbiz na politique ni ibintu bitandukanye cyane urumva ni ibintu bishobora kubishya ibintu habariya leta ibishatse ishobora kuvuga ati kino kintu mugishyira hariya ku Rwanda kwanza mana kikajya ku Rwanda byatewe n'iki nuko mwabinjiriye politique ni ikintu kijyana na leta politique buriya showbiz ijya politique yayo rero ntabwo igomba kwinjira muri politique ya leta abantu babimenye babyumve babimenye n'abatabizi babimenye showbiz nanihurira n'ibintu byo kugenda umenshoni uvuga ngo gutya na gutya ngo runaka ngo ibinibi ngo se ngo ibinibi gutya nk'aho ngaho bawinjiriye mana ibyo byihorere bivuga kuri biri ubona uvugwe ku muntu umuvuge nk'uko umubona ibyo washyize hanze ibyo byose uvuga ibyo ariko kujya gusesera ukajya bindi no ibyo ngibyo ntabwo ari byo kuriya niko showbiz ikinwa ariko mureke ibintu byo kuzamo hari undi kubona nkabona nk'umuntu arifashe hari abantu byemba nashaka kuvuga amazina yabo cyane cyane kugira ngo akenshi buri yuvuze n'izina ry'umuntu cyangwa ry'ikintu ubu gipromotinze sinzi niba ibyo bintu nabizi ibyo bintu nabizi cyangwa nabyo ndabizi buriya njye niyo mpamvu buriya nirinda kuvuga amazina cyane y'abantu cyangwa y'ibintu kabona nk'umuntu aragiye afashe nk'akantu kwinuze k'umuntu akantu yavuze n'iki aragiye asosoreye akandi kantu ka politike araje arabihusha ngo mwumve ngo murebe iki kandi atariyo tumvise ikiganiro cyose ukabona umuntu afashe ikiganiro nk'ikiganiro dukoze cyanjye dukoranye agiye akasema akantu gatoya ugashyira kuri Instagram ugashyire kuri YouTube ugashyira kuri Instagram ntabwo wayiripotinga ugashyire kuri YouTube kuki ukazanwa kuki wabikase YouTube ntubishyire YouTube wagiye ubishyira ukareka kubi hari abantu bari gukora ibintu bibiri bitari professional kandi biyita ngo ni aba professional ngo ni ba nyirikibuga ngo ni ba nyirabyo ngo ni bande urumva ngo ni ibyabo batazi n'ahantu byahereye batazi imvune zabyo ujya wumva indirimbo yitwa imvune z'abahanzi batazi imvune zabijemo n'iki byose ukumva umuntu ari kubyitira kandi wareba ibintu ari gukora usanga birahabanye birahabanye mukore muvuge
mvuga ariko muvuga ibintu bijyanye ugeze gutya mu kanya uravuze ati tubonye abandi bantu bameze nka yago bakagira icyo bivugaho ati sho bizera byoshye ndetse n'ukuri kwajya kumenyekana ndetse bikajya nabo bifasha ejo bundi hari space yabaye kuri X cyangwa se kuri Twitter aho yahujije hamwe abantu batandukanye barimo abasanzwe benda bakora imyidagaduro mu Rwanda abasanzwe ari abanyamakuru n'abandi nyine bo mu ngeri zitandukanye babahuje ni space yabaye kuri Twitter ninde wari uri wayihegenze ni uwitwa Noblena iyo space haje kugaragaramo abitwa ko nabo mwagiye mufatanya ibintu bikorwa byo kuzamura mu Kinyarwanda ariwe DJ Kalisa John ndetse n'uwitwa Party Cope aho uwitwa K John cyangwa se uwitwa Kalisa John yaje kuvuga akababaro yatewe n'ino industry ndetse aza kuvuga yuko aramutse agize agize ibikomere yagiye agirira muri ino industry ndetse byari gutuma ubwe yiyahura bitewe nuko benshi bagiye bamuhemukira ndetse benshi bagiye nyine bamukorera ibintu bitari byiza ariko umuntu yavuze wa mbere ushobora kuba aramuhemukiye ndetse n'uyu munsi ngo ashobora kuba baramuse banahuye ngo yanamugonga yavuze bamuriki aho yaje no kuvuga ikintu wenda namwangira avuga ati uyu mugabo ngiye ikintu twapfuye kera nuko yaje aza kunshaka ubufasha bumwe cyangwa ubundi ubufasha ndemuhereza atari ikintu cyaje kumbabaza cyangwa se cyane yagahinda ni nko kuba yaje kunshumura cyangwa se yaje kunzanira polisi wanjye mu rugo avuga yuko filime ye ngo ndimo kuyipirata kandi ariyo wanyizaniriye amasede ari no wamaye iyo sede kugira ngo mukorere kopi nyinshi iyo kesi wowe yiziho iki ku giti cyawe nk'umuntu mwagendanye ino mihanda cyangwa se nk'umuntu mwari muziranye ya iyo kesi yayimbwiyeho iyo kesi ndumva Kejo nigeze kuyimbwira we yarafitanye n'uwo mugabo uburyo uwo mugabo yigeze kumuha ibintu by'amafilime ngo amugirire icyo gihe byari bigezweho icyo gihe ndumva nanjye byarambayeho ndumva ari umuntu yigeze kuma filime filime yari irimo umudamu ntatinya kubwira yitwa Marie France ndamuzi nyiri Nusi Genesis ntago ari uriye France w'igikara ntago abari mu Rwanda byose okay Marie France w'igikara ntago ari nago mwitiranya n'uriya uriya muyobozi wacu uriya umwana uriya ni intama y'Imana umuntu arayima ayimpaye urumva bacinyuma baza kumfata baza kumfata noneho ari ibintu byapanzwe bazana n'inote ivuye muri brigade icyo gihe brigade yari iri mu gitega inote ifotoye kugira ngo ibintu bigaragare ko ari ukuri koko ya note bafotoye ko ariyo Bob yakiriye urumva niyo filime yari imaze guhomba basohoye filime irahomba basohoye filime imaze guhomba noneho hari umugabo twakoranaga ndumva atari ngombwa kumuvuga ubu ngubu bacuruza ibintu by'amamodoka ndumva icyo gihe icyo gihe nabyo yabibagamo ariko hari n'ibindi bintu yakoraga yafite amafaranga bavuga ati sasa iyi filime reka tuyihe runaka nitumara kuyiha runaka urumva nitumara kuyiha runaka turagenda tumufate nitumufata bakamufunga bose we baramuca amafaranga ayishyure Bob bamufungure urumva mfungure noneho bafata umukobwa bamuha filime arayinzanira oya producer wayikoze niwe wayinzanira ambwira ati kano gafilime wajya ugaha abantu bakagatunga producer wayikoze niwe wayinyizaniye noneho bafata umukobwa baramusobanura neza noneho umukobwa araza ndayimufatira akimara kuyimufatira akimara kugenda mu minota itarenze itanu abagarukanye n'umuntu uje kumfata amazemo hafi icyumweru mfunze hanyuma rero uwo mukobwa noneho nza kugenda agenda zibasobanura ukuntu byabaye urumva ukuntu byagenze n'iki byose urumva umugabo ntiyanabihakana urumva ntiyanabihakana turaburana mpaka mbese biba ngombwa yuko mutsinda ndabatsinda batsinze none uwo mugabo nawe urumva wayimpaye ntabwo nari guhisha umuntu wampaye ikintu ntiyabaye nsanganye ikintu ngewe nta nubwo nawe nari nzi ko nubwo yayimpaye nari nzi ko ari iye nta nubwo nari nzi ko ari iy'abandi bantu ari diru bakine urumva ngewe none ubwo gutaha bamfunguye bagiye kubamfunguye ariko urumva iyo muburanye n'umuntu ukamutsinda uba byumva ko wamutsinze
bansaba ikintu kimwe ndavuga ati rero twese turi kubaka nabo urumva ibyo bakoze bari bafite ikintu wenda bagamije wenda barashoye bashaka kunguka mu bintu byabo sinifuza ko uyu mugabo agoma gufungwa hano umugabo niba mufungura mudufungurane nasohoka ajye mu bagenda akomeza akora akazi ke ariko nazasubire bino bintu yakoze urumva ko nawe ni umuntu watumwe urumva ko kundi burabona nangiza bakubwira ati ni iki wongera ku byo umaze kuvuga yego numva nawe mumufungure aze dukomeze twubake bino bintu icyo ngengamije nukubaka nawe ngamije gusenya najya mu hano harandi maboko arabatikiye kandi yakazamuye filime nyarwanda uri ko yanabikoze hari abantu benshi amafilime ya danje hano yarimo ama filime ya danje hano ayarimo nta filime ya danje atarimo zino filime zikinwa kuri televiziyo rwa iki byose numu editor mwiza numu director mwiza urumva akora ibintu byinshi abirimo ndavuga ati uyu mugabo rero ko muzi arashoboye ntago navuga ngo agumemo hano afungwe urumva kandi mu bintu turimo nubwo byose biri kuba turi kubaka yego turi kubaka kandi niba turi kubaka nta bintu byo kuvuga ngo hagiye kuzama ibintu by'inziga urumva niba navuga ati rero uyu mugabo nawe rero nubwo yakoze ibi mwabyumvishe afite abo yakoreraga ntago ari boss wabi nyine nari nzi ko ari nyirabyo ni nabyo mpamvu nabyakiriye so niba ari abandi bantu bamukoresheje ndumva atari ngombwa kugira ngo agumemo byaba byiza dusohotse twese tukajya gukomeza tukajya kubaka turi kubaka runo ruganda rwacu yaba urwa filime n'urwa muzika kugira ngo turi bahantu rwazagera ntago ari ngombwa kugira ngo ntashya ari ngiye mufite n'afite ina yo kugira ngo agumemo kubafunze impano ngiye ndimo hariya hanze nanone kuri ngiye numva bitaba ari ibintu bikomeye kiba gikomeye uwo mugabo avamo mipaka n'umugore babanaga icyo gihe yarankunze n'uyo duhuye ashobora kuva mu bantu hariya akaza akansuhuza tubagize neza n'iki byose avamo baradufungurana urumva ndabyibuka ko twagiye mu rukiko mu masaha ngapi mu masaha atatu mu gitondo masaha munani imyanzuro ikaza itubwira ati murataha mwembi murataha kandi umwe muri twe uko byagombaga kugenda kose yagombaga gufunga undi agasiga iyo bimfata koko nari gufungwa agafungura kandi noneho simpamya yuko njye nari gufungurwa we ngo avuge ati umutipe gutya nk'ibyo navuze ariko njyewe nakoze icyo umutima wanjye untegeka icyo umutima wanjye umbwira kandi n'icyo nzi ndi guharanira urumva ibyo bintu ngiye byambayeho inshuro nyinshi ako ni kamwe nkubwiye turi kurwana kugira ngo iki ngo zino gemu zacu zijya ahantu zigera ubyumva igihe nafunzwe nigeze gufungwa inshuro zitari munsi y'umunani mu mezi atari munsi y'amezi atatu inshuro buri muntu wese uje anyigiza amakamfu inshuro zirenga umunani nishoreranya buri kimwe n'inyamamara icyumweru kimwe cyangwa gutyo ngenda bikubwiye ndumva n'ibipapuro bimwe na bimwe ngiye nkibifite kugeza kano kana ku buryo nshobora no kubikwereka turi kurwana kugira ngo ute kugira ngo runo ruganda rwacu rujye ahantu rugera nyamara rwageze aho rugera ndabyibuka icyo gihe narafungwaga kuri burigade yakuzura abantu benshi baje kureba Bob baje gusura Bob kandi none ibyo byose bikarangira mbatsinze kuko ngiye nta muntu najyaga gushaka ikintu najyaga gushaka ni umuziki najyaga gushaka umuziki niho najyaga muri studio n'indirimbo nka imasteringisha nyirayo atabizi nkagenda nkayicisha kuri radiyo ntajya no kubishyura yasigaye ye bikazaba ngombwa wenda ko hari ukundi kuntu tumwigisha tukabigenza n'iki byose kugira ngo runo ruganda rukure urumva nibyo nk'ibyo ngibyo twahereho bya K John rero ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ni ibintu byari biharawe ukagenda ukareba nk'umuntu K-John yakoraga n'umutipe witwa Murigo nawe ni umugabo twatangiranye ubungubu asigaye akora ibintu byo gucuruza ibyuma by'umuziki n'amasawundi ndumva uwo mugabo akiri Sonatibe nawe twatangiranye mu mujyi ndumva ari no muntu twatangiranye United ari umwe mu bafondateri uwo mugabo yakoreraga noneho barebye ko akorera umuntu nawe wa danje bajya kumufata bajya kumufunga gutyo afungishijwe n'uwo mugabo wavugaga urumva gutyo nyine kugira ngo ariho iyo mbese ubwo wafataga umuntu ukamufungisha kugira ngo ushakemo inyungu iza poromotinga filime ibyo ngibyo byageze aho birafata cyane rwose birafata urakamufungisha n'indi mpamvu benshi bagiye babikoraho rwose ukagenda ugafata umuntu buriya ibintu by'imiziki n'amafilime ni ibintu bifite itegeko ritari gufunga direct ibintu bijyanye n'intuze itegeko rijyanye na biriya bintu
bimeze ni ibintu bifunga direct ni ibintu bigize no kuvuga ngo rero bafataga umuntu mukumvika mugatira kugira ngo bagufungure ishyire 1500 mu miziki byabayemo cyane abenshi barabizi hano ibintu tuvuga naga ari bya kakanya uratanga 1500 kugira ngo bakureke ndakubwira ati ntago 1500 nayo banabona nibura nka 200 cyangwa 300 none no wamara kubimuha mugata mwandika urupapuro rw'uko mugira imbabazi rukajya muri parike bakamurekura bavuga ati ya mugira imbabazi ya mabari amurekura bakakurekura gutyo cyangwa se mukandikirana mbere yuko mugenda mugenda ni ibintu bya bimusanganye hari nabo bazaga bagafata ibintu bakabishyira muri machine yawe eh ngo bari kugusaka eh kugusaka bakabishyiramo bakabishyiramo urumva ejo bakagaruka kugucheking oya bari kugucekinga eh bari kugucekinga bakabishyiramo areba nabi bakabishyamo akabakubisaga flash akabayagashyizemo n'iki byose undi akarivuga ati nabyo mbonye mu ndakavuga ati genda ushake makaza agashaka gafoda wenda yabagaza izina ryako akavuga ati singibi akabisanzemo akavuga ati singibi twumvikane rero ibintu byacu nako ko tubigusanga twabitanze amafaranga buraduhaya naya ni wanga turajya kuri brigade najya kuri brigade muri musanga turamusanga gusa ntawe nzi bigeze bamanura ariko abenshi barumvikanye barumvikanye kereka abashindikanaga wenda sinzi ukuntu byageraga ariko ibyo bintu byabayeho n'iki byose yusaga yabayeho uyu mugabo ndumva ari n'ikindi kiganiro twiye gukora na Kejon abivugaho sinzi umuntu ariko dukoresha ikiganiro Kejon abivugaho ariko nanabimubazaga arabinsobanurira neza n'iki byose nyemkibuka mu byibuka iby'iyo filime yitwaga Banza niba ari Long Coat ibintu nk'ibyo ngibyo ako umuntu nange ndumva muzi yanamuvuze ejo bundi yanamuvuze eh umva ko ibintu bisagazari zimwe n'abantu bamwe ariko urumva ni ibintu byawo zariko ibyo bintu urumva gutandukanye n'ibintu byo uyu munsi amugako ari umugentleman abikora ati uyu munsi naga abantu bagisara cyane ko uyu munsi YouTube irishyura cyageye yo ntanubwo abishyiraga kuri YouTube byari ama DVD yaga ari DVD washaka kubibika ukabibitsa Bob ukavuga bitange cyangwa ntubitange yego ntubitange hamwe bose n'ubwo ko mbona batagikora noneho byagenze bitera hamwe n'ubundi ko mbona atagikora byagenze bitera hamwe bose urewokejoni yavuze se eh urewokejoni yavuze se safunze umugabo Kejon yavuze arafunze ntabwo ugeze kumva nigeze kumva uvuga izina rye numva mperuka kumva bavuga ko ari ibintu bya ruswa byigeze kumufata arafungwa abanza gufungirwa iwe mu rugo Kanombe yego avuye gufungirwa iwe mu rugo baramumanura tu n'iki byose yewe niko mbizi n'amakuru mbizi nyine urabizi telefone direct yaguha ku gihe aya ariko ese byose kuba byanditse inkuru ko zihari twari kugiye twari gukurikirana n'urubanza rwe kenshi aragenda ujyamo bivuga ngo aka kanya ibi bintu biri gukorwa biraza kugira icyo bihindura cyangwa hari icyo bigiye kwica noneho kurushaho hari ikintu biri buhindure hari n'icyo biri bwice gute hari ikintu biri buhindure hari n'icyo biri bwice deja byamaze kukica deja hari isura yagaragaye itari nziza itari nziza kandi bajya bavuga mu kinyarwanda naga ni njye wabivuze ngo umukobwa umwe atukisha bose yego kuvuga ngo niba umuntu yakumviseho ikintu iyo asubira ajya kuba YouTube mwese kubera ko n'undi ni umu YouTube ni mugenzi wanyu iyo asubira abajyaho mwese turabashyira muri kariya gatebo kandi abantu urabizi ntago batekereza kimwe ntago dutekereza kimwe ntago tubona ibintu kimwe buri muntu atekereza ukwiwe ariko ukuntu namaze kubona abantu ukuntu namaze kubona bino bintu buriya bino bintu bigesa urabizi ntago twapfa kubivamo ngo byemere ariko utabivamo no kubigumamo hari ukuntu bigumamo birimo ariko utabirimo cyane ngo usarishe iki byose hirya no hino ariko hari ukuntu ubona abantu ukabona ukuntu abantu bakiriye ibintu buriya nushaka kumenya ikintu neza kurinda buryo abantu bacyakiriye uzajye nko muri ntuze nko muri nko ku nkuru runaka ujye mu makomanteri usome amakomanteri hasi
ahani ubwo uzumva abantu abantu ntago bashima umva abantu baragaya umva yego si bose ari nabashima umva kandi abantu benshi bakunda ibintu nk'ibi ngibi ibintu bimeze nk'uko ngo biri byakumuriro byakumuriro bivuze ngo rero hari ikintu biri bwice byamaze deja no kukica sinzi nibabizi nawe ushobora uburyo uri no kubivugamo ariko n'iki byose wenda ntibyumva ariko deja hari ikintu byamaze kwica ari isura mbi byamaze gusiga abantu bakora umwuga nk'uwo nguwo uyu munsi witwa Alexis Muyoboke nyuma yo kubona bino bisaga cyangwa se bino biri kuba ku mbuga nkoranyambaga nawe ubwo yaje kwandika asaba inzego zari cyangwa se izifite mu nshingano guzakontura bino bijyanye n'umuziki avuga ati ibi ni mutagira icyo mubikoraho nanjye ubwanjye ndaza kwegura ibintu by'umuziki nanjye mbivemo mbibaharire icyo ni cyemezo kiza nka Alexis Muyoboke urumva cyo cyabaye icyemezo kiza kugira ngo nk'umuntu usanzwe uzwi nka Alexis Muyoboke nawe afate kino cyemezo cyo cyari ko nk'abanzi barimo baraidamani ba DJ Pallaso nabo baragusaba avuga ngo bino bintu ntago bikwiye no kuvuga ngo ya hantu byafatiye intera nuko uriya mutipe ni umu YouTuber akaba n'umuhanzi none ikintu kimwe nagiye numva abantu benshi bagiye bamugayira ni ukuba yarafashe imirimo ibiri bakavuga ngo hamwe yagiye kubyigana ahandi bakavuga ngo yaradutereranye ahandi ngo yatereranye bariya ngo ahandi ngo yagiye mu bintu bitari ibye urumva urumva byagiye mu banyamuziki no muki urumva kandi noneho ikindi kintu buriya bariya babivugiye ahanini biri no guturuka nko ku bantu ukumva nk'umuntu araje yibasiriye umuntu hari nk'ahantu numvise uriya mutipe ari kuvuga omenshoninga umuntu uvuga ngo yahawe amafaranga na 155 yego kugira ngo asenye ngo the ben urifata ku mavuta ariko byaravuzwe n'ubundi ngo yahawe amafaranga ariko nanone wareba ibyo bintu urumva ukavuga ati niba umuntu akoze ikiganiro kimwe akibasira umuntu inshuro ebyiri inshuro eshatu akora ikiganiro cya kabiri akibasira umuntu icya gatatu afitemo iyihe nyungu noneho kandi noneho yashinze shano ye inyungu abifitemo ni iyihe ibyo ni bimwe muri biriya biri gutuma bamuyoboke rero nabo bavuga ati twabivamo kubera aho kugira ngo dukomeze tugume mu matiku nk'aya ngaya adashira urumva tuyarebere ikindi kintu nabwira abantu batipe uburyo bari kubikora ntabwo ari kuriya babikora rikarikarikarikarika uvuga ikintu kikarangira cyarangira ntabwo uvuga umuntu ukamwesera ku kintu kimwe n'ejo ukamwesera kuri icyo kintu gutyo rikarikarika ubwo ni ubuswa kwitira ikinyoma ku mbuga birangira igihe ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni ubuswa urumva ibyo ni ubuswa urumva ni ubuswa wowe sura abandi cyangwa urebe amateleviziyo y'ahandi uburyo besura ugiye ku ma YouTube y'ahandi urebe ukuntu bakora urebe nk'umuntu yibasiriye umuntu arakwibasira ku kintu kimwe urumva ejo bundi nabonye Kendrick Lamar ari kwibasira ntuze buriya mutipe niyo ari Drake buriya Drake ikintu ahanini ikintu bapfa yuko Drake hari niba ari impeta Tupac yaguze urumva Kendrick Lamar aramwibasira aramubwira ati ebana kuzageza igihe iyo meta uzayirekurira ukayizana nkayigura cyangwa ukayiha undi muntu akayigura ariko ntabwo ashaka ko wiyitunga aho byongeye gukomera naho Benz Tupac yagendagamo bayishyize ku isoko uriya mutipe nayo arayigura kugira ngo urumva bo bazi nko kuryoshya umukino ariko ni ukuvuga ngo ibyo yamubwiye mbere ari kumwibasiraho ntabwo ari byo agaruka ngo amubwire urumva ntabwo iyo agaruka ngo amubwire biba byarangiye biriya ubundi umunyamakuru nyawe ntago avuga ikintu ngo agisubiremo mu bintu ngiye nigishijwe ngiye nakoze itangazamakuru hano bapeti bose bakiri impinja urumva hano bapeti bose njya ahantu nkababona njya hari amafoto njya ndebamo nkabonamo bamwe bashungere baje nko muri za Salax Awards urumva baje mu mashusho ya ba Ben hariya kuri stade ya ba Mediande nkababonamo nkareba ukuntu banganaga ari udupoto ibyo byose ngiye ndabifite byose amafoto ndabifite umunsi nzajyanze mvuga ngo ugiye kubigenza mbabwira ikintu mbahe n'amafoto ntabwo ngiye nshobora kuvuga ikintu kitari cyo urumva wikibasira umuntu ugume ku kintu kimwe mu yindi ntuze ugaruke ari cyo uri kuvuga hindura
nani biriya ntago yabiri professional ntago biri professional kabisa uyu munsi bageze no ku rwego rwo kuba bari gufata amafoto y'abandi cyangwa se ubwambure bwandi bakabushyira hanze kwako uyu munsi bigezweho ba uyu munsi urabona ko habanje gusohoka ya jihadi habanje gusohoka ya muniga ya jihadi ya muniga ngiye ejo nagiye kubona mbona sotse wa mushiki wawe wakera umusiki wananiye wa mugore wa Sasha Sasha nawe nabonye yasohotse hadashize iminota itarenga itanu ngiye kubona mbona n'urundi witwa ari nakoraga kuri contact nawe mbona noneho we ku mugaragaro ari kubyikorera noneho ngira ngo sinzanabibonye biriya ku mugaragaro wenyine ari gushinga kamera abyikorera ku giti cyashaka ko babibona noneho uburyo nabibonyemo yabishyize ahantu hagaragara ku buryo buri muntu wese abibona Yabishyize kuri bose babireba. Kuri bose babireba ari wuri kubyishyiriraho. Bivuze ngo biriya bintu ikindi kintu mvuga ko ari ikintu cyabayeho ni ukuvuga ngo hari akantu gato ukora kagahita gatinyura n'abandi. Niba hari abantu batinye kuvuga ngo bashyire abandi hanze, wowe ukaba wafashe umuntu ukamushyira hanze, urumva n'abandi bagatangira gushyira ahantu wa niwe bareba. None bari kwishyira. Ari wandi nkubwira ngo dusubize inyuma tuvuge tuti, urumva handi nkubwira ngo umwe atukisha bose. Mwese turabashyira muri ako gatebo turabashyira muri ako gatebo sinzi komandere bari abantu bari kubizana akenshi n'abantu babishakira amaviews kandi biza akenshi bica kuri twitter niyo nabonye udashobora gushyiraho ikintu icyo ari cyo cyose uyu munsi kose yemo nabisege bica kuri snapchat kwa snapchat yo ngo ni urubuga ngo ushobora no gusharinga amafoto niyo waba wabambaye gusa oya cyane na twitter nta kibazo snap na twitter na Twitter kandi sa Twitter rwose kuri Snapchat yo rwose cyane na Twitter buriya cyane Twitter nuko Twitter buri utarayikurikira cyane Twitter buriya cyane Twitter irenze Snap yego Snap barabikora yego ariko Twitter buriye numwihariko ariko mantiri nabonye bavuga kuri iriya video ya Sasha bavuga ati nta kuntu uyu mukobwa bino bintu bitabara kumubaho bitewe nuko atigeze agira amahirwe mu rukundo ati ni umukobwa yarakundanye na Nizo bakamutera depresiyo abonye ari saba imbabazi avuga ngo ebana mumbabarire bino bintu ngo nize no kugera kuri narabiretse rwose mumbabarire ikindi nongeye mbona kandi kantu sinzi niba ari babyanditse ko nabonaga ari we gereko kuri kino gihe umuntu araguhimbira agakora na konti yego urumva avuga ati aravuga ati mukore ngo mumbabarire bino bintu mubisibe narabiretse rwose ababyeyi banjye bataza kubibona nabibonye bitambuka gutyo ati mukobwa ati ni bibi nakuntu bitamubaho ati niba yakundanye na Nizo akagatandukana na mpamvu izwi ati akaba yarageze gutya gakundana n'ubitwa toxic nawe ngo bagatandukanye na mpamvu izwi ati mukobwa abantu bayikubuga bagenze bose bakoze ubukwe barabyaye abandi bafite imiryango ati ni depression nawe yarabyaye ngo yabyaranye na toxic oya ngo na toxic ngo baratandukanye ubundi se barabyaranye Oya bashaka kwenda barakundanye sinzi ntabwo mvuze cyane ariko ntabwo babyaranye Yenge ndi kuvuga ngo hari abandi b'inshuti ze bajya banabyara mu baki n'ingo zirakomera n'ese bose bavuga kuri ari generation ya Knowless buriya generation ya Knowless na banuzi Knowless si yabaga muri na ba Miss Chanel nkuko twabyita team ni yabaga muri team imwe na ba Knowless siko bagendanaga se hari umuhanzi arimbana na ba Dali nanone amafoto ya kera nabwo yitwaye gatona twirikana nabwo Bulldog Eh, ya mukobwa yaza no kubikomeza kwako yari afite taye n'agasura byari kumuhira. Ariko ni kwa kundi, ubundi iyo ugiye mu bintu byinshi uburana kimwufatamo. Umva. Uburana kimwufatamo. Iyo byari none nakubwiraga. Uburana kimwufatamo. Yego. Uburana kimwufatamo. Urumva. Lici urumva. Ibyo byamubayeho rero urabona ari byo byamubayeho ndibukaye bana kubana Nizo akaza no kwiyandikaho Nizo we afite tatuwaje ya Nizo mu bitugu ni mu bitugu nangazi afite tatuwaje ndumva ari amafoto nigeze kubona hari amafoto najyaga mbona mwajyaga mumanika mu masudio yanyu ngo yo kuba twikira aya ari hari amafoto y'abahanzi kandi babaga bagezweho icyo gihe bari gukora mu rwego rwo kuzamura ibi bitandukanye na biriya kandi nkosora ikindi kintu hano bajya bavuga ibintu byakunze kuvuga mwe akanagira biriya bintu nabikoraga ku rukundo rw'umuziki n'abantu benshi namanikaga mara nta muntu wanyishyuraga ntihazagira umuntu kubeshya nabonye abantu benshi babigiraho ejo ndi sinzi inkuru nabonye ku kinyamakuru kimwe na gutya bari kuvuga ibintu bitari byo
sinzi ikinyamakuru nabonye ikinyamakuru gikomeye mu tipe arihanukira avuga ibintu bitari seriemane ikinyamakuru gikomeye gisomwa n'isi yose gikomeye cyakira cyo kubwacu umupeti cyo genzi cyo giye ko atari ashobora no kuba atararangiza na primaire aragenda cyandikira kandika ibintu we atanakubajije oya naga ari byo nibyo byandi nkubwira ngo tube professional mu bintu turi gukora kabisa tugira ibyo tuvuga yego dusaza abantu nkuko njya mbona abantu benshi bavuga ngo gutwika ariko dutwika ibintu biri serious ma showbiz ni ugutwika ariko mutwika ibintu biri serious hari ibintu turi gutwika hano bitari ngombwa cyane cyane rwose bitari ngombwa kabisa nk'ibyo bintu rwose nabwira abantu bari gusora ibyo bintu ibintu byo gufata abantu mukajya kubanika hanze mu gambure bwabo ntago biri ibintu rwose bya ntago biri mu muco ntago ari ikinyamwuga bya ntago ari ikinyarwanda rwose ntago ari ikinyamwuga oya gikari bya ibintu ntago yaimo ntago ari sawa cyane abantu bari kubikora bigaye kabisa DJ Bo haramukuru ajya avugwa yuko ngo nayo ngimpamvu ubusa nkaho nawe uhagaritse kubafasha abahanzi cyangwa se kuba bino bintu by'umuziki ubyijandikamo cyane ngo nawe ngo byagiye biterwa nuko wagiye ugaragariza abantu urukundo ndetse ukabafasha ariko nyuma bikarangira nawe ukeneye amaboko yabo nini bagufashe ese ibyo bintu koko byaba birazwa ariko birabizwe abizi iyo ni umuco ntago abantu bahano kugira ngo bafe kukwibuka ko njya nibuka kera wigeze guhura n'akabazo nabona ve kuko ari kanakomeye cyane ariko nyuma yaho nubwo utagiye ndibyo uvuga wenda birenze ariko nzi neza ko hari amakuru wakiye atari meza kandi bitewe nuko nabuze neza ko ibyo nishaka guhita bikemuka bitewe nuko abantu bawe wari ubaze nibyo biba byarabaye nyine bikarangira gusa wenda hari n'ababikoze wenda bakajya babikora kubera ijisho ry'abandi abo batireka iki byose bavuga igihe umwana wanjye yarwaraga wenda nibyo ushaka kuvuga ya ibyo ni ibintu byabayeho nyine birarangira cyo nshimye imana nuko umwana yakize urumva ariko biriya ni ibintu ba ni nkuko babikorera n'undi muntu n'undi kandi kiza nashimiye nuko wenda hari harimo amazina yose amazina nta zina na rimwe rikaze hano wenda ritarimo nubwo wenda hari mu gice kimwe bitagenze neza ariko igice kinini cyari gikeneye byagenze neza umwana yarakize yego umwana yarakize nubwo wenda nta wasubiye inyuma waze kubaza se byagenze bite se umwana byagenze bite hari bamwe wenda bo hanze nka babiri babimbajije ati umwana ameze neza ugata umwana ameze neza ntari ariko niyo handi nyine umuntu abikora kwa kuntu umuntu aba akora ikintu ukabona uburyo ari kugikoramo ntago ari kureba ku jisho ry'undi cyangwa ni igitsure yashyizweho n'ababihagarariye wenda kugira ngo abikore n'iki byose ariko kugeza ubu ngubu kabisa ibana hari umuntu ubwira ati gutya na gutya hari kubwira umuntu rero kubwira abantu buri gihe ugahora ubwira abantu bisaba urabihorera babihorera nubwo wenda nta muntu uragira ikintu cyadanje muri abo bose numva vuga bose bari hejuru akora umuntu yavuga ati iki kintu nkigendera kuko yakora ari runaka wagikoze nta n'umwe uragikora ntibivuze yuko wabiruka inyuma aho rubiruka inyuma abwira ati gutya na gutya gutya na gutya urumva wenda wazabishobora wenda kumva ati runaka hari ikintu yamfashije cyadanje wenda yazavuga ati mpamagare gutya na gutya n'iki urumva akuntu utazabishaka ntago ari itegeko ntago ari ugusaba ntago ari iki icya mbere ni uko uruganda rwacu hari aho rwavuye rukajya nubwo abagiye baruzamo baje bazanywe n'izindi nyungu zabo ku giti cyabo bafite n'ibindi bagamije ariko icyo twari tugamije icya mbere ni uko twakigezeho hari aho twifuzaga yuko wenda bagera nubwo wenda batadufashije cyangwa batadufasha ariko bafasha imiryango yabo bafasha imiryango yabo bameze neza imiryango yabo bamwe bameze neza iki byose niko ntago nk'ubu ngubu ntago umwana wanjye yakabaye yabura ishuri abura kwiga mfite abo bajama bose ma mfite abo bajama bose mana tekereza mana kandi bose wahaye amaboko mu gihe bari bayakeneye birenze mana birenze njyewe hari igihe cyageraga nimugoroba buri muntu wese akazi wanjye kandi agomba gutahana moto agomba gutaha buri muntu umuhaye bibiri igihumbi hari n'abanyishyuzi abo nishyuraga amavatiri mani akambwira ngo ngesha ngo nzagukorera ibi urumva hari abo nishyuraga amataxi vatiri akaza ntanayivemo
akicira mu kwakuje nakora ibyo nkora n'iki byose ntabimushyiramo nkishyura na taxi vatiri man umunsi nyine urwituro rwawe wararubonye uyu munsi urwituro rwawe wararubonye nyine kitumva n'iki koko urumva njya yimbabaza hari abo twajyanye gukora amadega muri banke urumva ubu nta bantu badanje byata ibyo bintu baba babyibuka gukora amadega muri banke yes tukajya kubeshya abantu muri banke kugira ngo babahereze amafaranga muri iyo myaka sinzi niba baba babyibuka uyu munsi bashobora gusa nta nimero yawe bafite baba bazifite hari niyo batazigira nta kintu biba bimbwiye njyewe yari ifite uburyo bwanjye mbaho mba kandi wenda nubwo batamfasha hari abajya babikora bamfasha kubera ko nafashije kubera ko nabafashije murumva ariko rero ntago ari ngombwa kugira ngo hari uwo twaganiye mu minsi ishize umusitari wa danje hano mani wa danje hano muri kino gihugu wa danje ari muri batatu ba mbere bakaze yambwiye ibintu numva ndavuga ati umuntu siko numva yahindutse yabaye noneho hano hari n'abantu bashinzwe kujya kuguteranya n'umuntu mutanavuganye akaba ari ikintu bashinzwe akaba ari ikintu bashinzwe akaba ari cyo kintu bakora mani ari cyo kintu bashinzwe urumva noneho akutere wenda ntimusanzwe munavugana cyane n'iki byose urumva we akumva ko ari ukuri ibintu bamubwiye ari ukuri kandi ari ukugira ngo abatipe nyine abahoze iruhande rwe abantu hari abantu ukunda bano bacama benshi baba bafite abantu babagenda iruhande bajyana muri izo timu zabo n'iki byose bashinzwe kubabwira utuntu bameze nk'ama informa zabo mbese udukuru hirya no hino kandi 80% 90% y'ibyo babwira ni ukubabeshya kubabeshya kugira ngo ajye ahora amugendana kanamubwira ati ariko se bite kutampamagara ko umaze iminsi ugendana ukansiga ubu ntabwo ukeneye amakuru y'uko ivugwa hariya ibintu runaka uriya undi nawe kumva agomba kuba ari iruhande bagomba kuba bari kumwe narabibonye cyane narabyumvise abantu njya nkumva bari kubiganira simbisesereme nkumva bari kubiganira pe njye ntabwo bajya bampisha ntabwo bajya banyinuba bano bapeti bashyashya bose tujya duhura benshi nkasanga baransi kurenza n'uko banzi njye nanabikekaga akambwira utuntu twinshi nkumva uriya ngenzi ibintu byinshi ariko hari igihe mbamo natari ngombwa kugira ngo njye kwirirwa niteranya n'abantu ari byo impamvu nakunda kumenshoninga n'abantu cyane ariko iyo mvuze iyo urebye ikiganiro uriyumva ugahita ubimenya ntabwo ari sawa cyane ntabwo ari sawa wa mugani wa nibareba nabi twese tuzanahubuka kabisa no kubireba tubyihorere birangire tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu niki kintu wasaba aba bahanzi aba bantu bitwa ko bakora umuziki ariko ugasanga arimo kuvangamo n'ibindi bintu bitari byo kandi bagomba guhanganishwa n'umuziki wonyine bakora ikintu nabwira bano bahanzi bacu cyane cyane nk'abapeti bashyashya bikumva yuko bazatungwa n'umuziki gusa bashake n'ibindi bintu by'imirimo y'amaboko wa mugani baba runaka biga hari benshi nzi bagiye baza biga bakora umuziki mwumva bakora umuziki bamwe bagenda bawuvamo kubera ko wenda hari igihe uza ufite na tarari gatarabara n'azigutwara mani kubera amarozi hano tarabara y'igutwara kabise bantu ariko iyo ufite ikindi kintu ujya gukora uragikora kuko umuntu akuraga ko gutwara tara bivuga ntabwo uri kubisoma ku nkuta nkoranyamba ese iyo tarita imuzaho cyangwa n'ubundi buriri urengero nyine akayi ese ntabwo uri kubyumva mani ntabwo uri kubyumva bari kubivuga ko nzi ko nawe uba usoma ko nzi ko tuba mu magurupe amwe ibyo bintu nigeze kujya mbyumva ariko nkumva simbyumva neza hari n'abandi nigeze numva ngo bajyaga ngo barugana ariko ngo yajya muri studio ngo agacumbagira cyangwa yajya muri studio ngo nabashe kuvuga yajya muri studio yibana ijwi rikanga muri kanga tu ngo agahita arwara nka akaririmba wo kumva ari kuririmba neza ariko producer kumva ibintu ari kuririmba ari fake
Ke sala ngwe ati man. Byaba gatatu kabireka. Inama nagira abahanzi bo ngubu nuko batavuga ati ziga ikintu kimwe gusa. Nge nkunda abana bajya kwiga ku nyondo bagenda bakiga gucuranga gitari yamenya gitara kiga senti akiga kuririmba akiga batiri ko kuvuza amabatiri batiri by'ababatiri akavaza ibyo bintu byose akiga production yuje ibyo bintu yubuze kimwe ufata ikindi yusanze utashobora kuririmba agenda ugashakira buriya umuntu ucuranga gitari ni nk'umuntu nuko abantu benshi batabizi munzi gitari wanayizizi neza ni nk'umuganga ntashobora kubura akazi ntashobora kubura akazi umuntu z'icyuma cyo kuririmbisha cyuzi neza nuko wenda batarabisobanukirwa bijyamo nimba date na information nyinshi cyangwa na connection ariko nago ushobora gusabiriza nago ushobora kwicwa n'inzara nago ushobora kubura akazi abyo nageramo abahanzi yavuga ati mwige ibintu byinshi bitandukanye uvuga ngo uzaje harano benshi aza ari n'umuntu ugende wabo bakagurisha akamudufaranga avuga ati ngiye mu muziki ngenza abantu benshi bahane hano bagiye baza ubu ngubu bapfukamiye barumuna babo bagiye akahita agiye akayororera inkoko agahingisha humba nza abantu benshi bari guhingisha z'abasani benshi inkungu bikorera ibintu nk'ibyo ngatavuga ati nkabira nka diplomate ba diplomate ba maji naga ari abantu bavuga ati nshingiye ku muziki gusa kandi nabwo nibibabuza kuwukora nta bantu bafite itindi tintu twawubikorera tundi utavuze ngo kandi n'umuziki akagaruka akawukora mu minsi ishize diplomate ashyize indirimbo hanze ari kumwe na Rijoni yego mva amaji ashyize indirimbo mu minsi hanze ari indirimbo yakoranye na Nuze na Green P nuriya mu producer Nuze Ebi Godwin hanyuma ndumva ari ndi yashyize ubwo ariko ntibimuza kugenda akikorera kandi so rero kuvuga ngo uraza mu muziki uvuga ngo umuziki uzagutunga gusa ntago ari byo ubwo uje kwicana uje kurogana uje mu bintu by'amafutije mu busambanyi uje mu bindi bintu bitari byo umuziki ubu ntago umeze nk'umuziki wa zamani umuziki wa zamani nibyo bintu byose bivuga byabagamo ariko ntago byari biteye imbere nk'iby'uyu munsi aba nagira abasani rero nabwiye ati muririmba ibintu biri seriye kandi ntuvuge ngo uzatungwa no kuririmba gusa muri kino gihugu cy'i Kigali rikari barakubeshya iyo niyo nama wabagira ntabwo umuziki wonyine wazagira ikintu gufasha bo reka nkushimire buriya benshi buriya wabumvisha buriya byinshi turabumenye sibyo niba bihagije niba bagomba kumva nyine urabaza indi pariti tuzakubita indi pariti bizaterwa na comment reka tuzabone turebe komantere ibindi bitewe n'ibyo baganirije ibyo byose muri ubanyuriyemo ujya uba sampling ko batumvise neza noneho bazagashyire muri comment noneho tugacore abariko ebana tukamariho nk'abiri tugacora ebana tugacore kandi ikintu cyitwa cy'amarozi icyo dushaka tuzakigaruka neza ikintu cyo ntabwo ngiye ngikunda kawe umunsi nsigaye narabonye baranakije ibyo bintu reka nkubwire impamvu nabikunda ngo ni ibyo bintu impamvu nabikunda ngikubwire uyumve ibyo bintu biba by'amarozi kugira ngo hagire umuntu unabimenya ngiye nagiye kuri radiyo ndabivuga ndabisobanura mvuga n'abajyayo n'ababajyanayo iyo ubwa mbere n'ubwa nyuma ubimbajije ariko sinshaka kugira ngo nzongere mbisubiremo urumva ejo bundi rega na Bruce Melody numvise bimushinja yago yarabitseho bangenda avuga nge nabivuze mbere na mbere ku munsi wa mbere babimenye wabyumvise wa mbere na mbere nta muntu wari uzi ibyo ari byo ngenda bibabwira ndabibasobanurira urumva maze kubibasobanura mbabwira ababijyana ababajyanayo n'abajyayo urumva ndababwira ati n'ubutaha nimubigira intambara nzabakubita n'urutonde rw'abajyayo n'abajyayo n'ababajyanayo ntibagiye kubyishakira se bamwe bajyaga aho bamwe bagiye bazana bavuga batangiye kwivamo ngo kwa mama Queen i Kanombe ngo mu Ruhengeri bamwe bakajya no mu nsengero bakajya kwivuga ntabwo byibuka se bakajya kubivuga neza uburyo bajyayo bumva si ubyibuka ndabyibuka bamwe abandi bakajya kuvuga uburyo ngo ebana muri gumaguma utajya bajya kwiyuhagira niyo mpamvu nshaka yuko utazanabishyira muri titre kabisa mbigusabe ntabwo ibintu narabuze iti narabiberetse ibindi byose barishakishiriza
barishakize byose kandi byo barabibonye baranabigaragaza ingi none njye mbona nabamwe bafasha amafoto hari amafoto nigeze kubona kuri kuri niba ari muri groupe niba ari hehe umunyamakuru umwe yapfasha umuhanzi aramwerekana ari kumwereka ari kumurozi we yambaye ikanzu y'umweru bigera hasi n'umurozi araho ngaho bari kumwe abasilamu bambaye nk'abasilamu aho aho ngaho niki yagiye kubera bavuga ati mwamubonye ari kumwe n'umushimiste we didore ngabo kabisa ati ntimumuzi se ubona ari ibintu bisanzwe ko ni ibintu bibaho ni ibintu abantu bakora nkumva njye nari nzi ko biba muri football gusa papa n'uyu munsi ngo birahari nari nzi ko biba muri football gusa ntago ntibyanashiramo kino by'abahanzi birinda ibyo bintu babyirinde cyane ntago ushobora gukora indirimbo ukagenda ukayisengera man indirimbo igafata biterwa n'ibyo waririmbye kandi ntago kuririmba ngo ugende urimba ibishegu gusa ntago ari byo bintu ushobora kuvuga ngo byakugeza ushobora no kuririmba ubuzima busanzwe tw'abantu babamo kandi abantu bakabikunda bakabishima si ngombwa ngo ukore ikintu ngo cyabonye njya numva n'abatipe bagira ngo vizi ya miliyoni bagaserebura we bagaserebura byatari none nareba indirimbo nk'indirimbo mbonye yindi nabonye ahantu yagize miliyoni 50 mu munsi umwe mu cyumweru ifite miliyoni 150 nkaho gatahise nkuriya abaserebura ibiki miliyoni hari 500 urumva hariya mu ndirimbo yagize miliyoni urumva iyo miliyoni yayirebye nta munyarwanda n'umwe yayirebye n'aba diaspora cyane ibigurano urumva uri guserebura ku bintu waguze by'amaviews bya bintu barabigura sinzi niba ubizi barebiragurwa biragurwa rwose barabigura hari ababigura noneho kugira ngo bereke abantu ko ibintu byabo birebwa bemeze birahenda birahenda ariko ntabwo bihenda cyane ku buryo umuntu atabikora ntabwo amafaranga babigura ntabwo ushaka kwemeza nta muntu wayabura ya mafaranga ntabwo ari menshi cyane ntabwo ari menshi ushaka kwemeza ntabwo ari amafaranga ari menshi ngenzi abantu babikora nzi n'abambwiye ko bagiye kubikora akabikora kandi nkabibona biri kuzamuka de gutya yambwira nawe yatari nasanga hari n'uwambwiye ngo nimushakire umuntu ubimukorera numva ndamumushakira numvisha amafaranga ari kumbwira nyamubwiye yambwiye ati oya ati mfite undi uri bubinkorere numva nabonye sabe ngo yari afite ngo sabu sabe imiliyoni 1,500,000 none nabonye asigaye ngo 1,500,000 oya yari miliyoni 1,200,000 oya na 500,000 na 200,000 ibisi yari miliyoni 1,200,000 asigaye miliyoni 1,900,000 miliyoni 1 yari miliyoni 1 njyewe nsigaye nkora ibintu do singibi singibi se miliyoni 1 nibyo so rero urumva nyine icyo gihe nyine hari abantu iyo bamaze kumenya ukuri rega bakuvaho bagahita babona ko bari inyuma y'ibintu batazi ko umuntu birwa amafiyuzi yawe babaza abantu benshi rero nawe azaragiye babaza abantu ukeka yuko 100,000 biba byagiye abantu ari bake ese 100,000 byavuyeho ukeka abantu 100,000 stade ijyamo abantu bangana iki 45,000 gutyo reba stade amahoro stade amahoro iriya stade amahoro ntabwo mpamya yuko ijyamo 50,000 reba stade amahoro abantu bagiye muri stade amahoro inshuro ebyiri abantu babyumve baba bakuvuyeho bayuziye stade ngo usigaye ijyamo 45,000 niba ari ingahe ushobora kuba birenga ushobora kuba birengaho gatoya ariko ntabwo ugeze kuri 50,000 100,000 ubundi tuvuga 100,000 ni iriya stade amahoro yuzuye no hasi mu kibuga barimo urumva yuzuye no uko sinzi niba waba ubizi inshyashya inshyashya niyo reba abantu bakuvuyeho buzuye iriya stade urumva inshuro ebyiri urumva abo bantu ari bakeya aba ari benshi ni uko abo bantu baba badatekereza mu mutwe se ni uko niko nuko babona mu bintu mukora nyine babona mu mukora akumva ngo mufite amafaranga mwubatse amataje za enahe kumbi ari amanyanga mukora tu kugira ngo mubone ibyo byose ibyo bintu nawe
Bo reka ngushimire uhakoze cyane ibano byo nakagaruka tunaganire kuri byinshi wumva nyine wumva icyo kintu tutasobanukiwe n'icyo azavuge tukimusubira tajyanye ariko nibyo by'amarozi by'amarozi ntago nshaka bifite ababivuga harababivuga babizi neza babivugana no bari na fieri yabyo nge kwera imana nsenga kwera ukuntu nemera nge yemba numva nanakubwiye ntuzana bishyire no muri titre mu byo uzashyira muri titre ntago bizajya mu rugo urumva wakoze cyane wakoze